uno munsi rero turafite inyigisho ubohoka kuri karande mbi no kwirinda ubuyobe. Iyi nyigisho rero ni idufasha kugira ngo ntabwo tugiye kumenya ko twabibayemwo gusa, ahubwo no kugira ngo tubyirinde, tunabyirinde, kuko ejo dushobora guhura nabyo. Sibyo? Murabyumva bavandimwe? Turi kumwe? No kugira ngo mubyirinde, iyo bitarakugeraho ugomba kubimenya. Paulo mutagatifu aratubwira ngo nimugire ubumenyi, mwimenyesha ubumenyi mu bandi bavandimwe bashobora kubaha ubumenyi, noneho nimwaburonka abatume. Ubutumwa mushobora kuba mufite uno munsi, mwaronse uno munsi, nibwo muzaje gufasha abandi. Ntabwo ari kuvuga ngo ni ukubashinja ko mwabibayemo cyangwa se ababyeyi banyu babibayemo muri izi karande tugiye kwanga. Tugiye kureba ukuntu twazivamwo, tugiye kureba ukuntu n'abazibayemo bari mu bihe byabo by'ubujiji, ariko uno munsi uko tugenda dutera imbere mu bwenge, tumenya Nyagasani ubwe uko yaje kutwitangira, hari ibintu bimwe tudashobora gusubiramo. Sibyo bavandimwe? Ubu se ntiharimo ibintu mwebwe mudashobora gukora ubu ngubu by'ibyaha? Ntibihari se? Kuko mwabaye inyangamugayo muri Kristo. Ndabesha se? Ariko nimubwire nk'icyaha wumva udashobora gukora. Umwe ni nave mu bande abimbwira nk'icyaha uvuga ati iki ndagisuzugura. Sasa ubusambanyi waravuga ngo ni icy'abantu bataramenya Kristo. Sibyo? Guterekera ni ibintu byabaye kera mu bujiji, n'ababyeyi babigize turababarira, baronse n'imbabazi ku Mana, turacabasabira n'ubu mu gitambo cya misa, ariko ni ubujiji bw'igihe barimo. Sibyo? Uno munsi ntawe waba kibijamo. Yego, icyaha cyo kwica ubuzima Imana yahaye umuntu. Iyo tubonye umubyeyi abyaye twibaza ngo ni ikintu gito. Imana iba yakoranye n'ababyeyi kugira ngo havuke undi muntu mu wundi muntu muri ubwo buzima, hanyuma nawe ukamwica. Nuko icyaha cyo kubesha cyo ni icyaha kizana byinshi. Ejo padiri yarakitwereka, kizana byinshi, cyica imiryango, kirasakuza, kikagirira n'abantu. Icyaha cyo kubesha gitanga umugera, niko navuga, ikintu kirandaranda, nk'uko tugiye kwiga kuri karande. Yego, uraguza no kuroga, kujya ku bapfumu. Uno munsi abakiri bato musigaye muhaguruka, byajyaga bikorwa n'ababyeyi. Sibyo? Kuko nabo bahawe umurage ku babyeyi babo. Musigaye muhaguruka, ubu ufite imyaka 23 ngo yarazinze, agahaguruka akajya ku mupfumu. Sibyo? Ukeneye kugira ubwenge mu ishuri akajya mu bapfumu, ariko ibyo muhakura munaza kubyumva ni byinshi cyane. Yego, icyaha cyo kwiba kiramunukira, wowe se ni gute? We yumva ari icyaha kibi adashobora kuzasubiramo kuzakora. Paulo ajya avuga ngo iyo nibutse ibyo nakoraga kera numva binukira, kuko uno munsi nateye intambwe ndahandi hantu. Urumva? Ibyo byose rero ni ibiza kutwereka ko twagombaga gutera intambwe aho turi tukahava. Ubundi se wagira imyaka 2, 1, 2, 3 ukaguma muri bwa bujiji? N'ibyo tugiye kuvuga ni ibyabaye ku babyeyi bacu, ariko ntibyakagombye kuba kuri twebwe. Twakagombye gufata amateka masha atari yayandi ababyeyi baduhaye, sibyo, badusigiye, tugakoresha n'ubwenge. Roho Mutagatifu aza mu njiji se azaza ryari? Azakora ryari? Roho Mutagatifu aza mu bantu bafite ubwenge. Uko mukure uko ijambo ry'Imana ritubwira muri ko ukuntu Yezu ngo yakuraga afite igihagararo imbere y'Imana n'imbere y'abantu. Ibyo byose bikaturanga, tukagira ishusho y'urumuri ituriho abantu bose barebera. Sibyo? Reka rero noneho twinjire mu nyigisho yacu, inyigisho itubwira kubohoka kuri karande mbi no kwirinda ubuyobe. No kuvuga ngo ijambo tugiye gusoma ni ijambo riri mu Yimuka Misiri umutwe wa 34 akarongo ka 4 kugeza kuri ukarongo k'ikenda.
ngo nuko Musa abaza ibimanyo bibiri by'amabuye nk'ibya mbere, kuko ibya mbere murazi ko byari byamaze, yabimennye asanze bariho bagomera Imana, kandi avuye kubonana n'Imana ku musozi aza afite ishavu kuko yasanze bongeye kwimenyereza mu bigirwamana by'abapagani, kandi bo bari bariho baganira n'Imana, bahabwa ubuzima, abaha inzira y'umutsindo. Noneho rero ijambo ry'Imana kuva ku karongo ka 4 ngo nuko Musa baza ibimanyo bibiri by'amabuye nk'ibya mbere, arazinduka azamuka ku musozi wa Sinayi nk'uko Uhoraho yari yabimutegetse, maze ajyana mu ntoki ibimanyo bibiri by'amabuye. Nuko Uhoraho amanuka mu gacu ahahurira nawe, maze atangaza izina rye Uhoraho. Uhoraho rero anyura imbere ya Musa, maze avuga aranguruye ati, Nduhoraho, Uhoraho, Imana igira impuhwe n'ineza, itinda kurakara, yuje ubuntu n'ubudahemuka, Imana igaragariza ubuntu bwayo ibisekuru ibihumbi n'ibihumbi, ikihanganira igicumuro, ubwigomeke n'icyaha, ariko ntireke guhanira igicumuro cy'ababyeyi mu bana n'abuzukuru kugeza mu gisekuru cya 3 n'icya 4. Iri ni ijambo ry'Imana. Ako kanya Musa akubita amavi ku butaka, arapfukama, nuko aravuga ati, Nyagasani, niba koko mfite ubutoni mu maso yawe, ngaho databuja niyemere kugendana natwe. Yego, turi umuryango ufite ijosi rishingaraye, ariko rero utubabarire ibicumuro byacu n'ibyaha byacu, maze utugire ubukonde bwawe. Iri ni ijambo ry'Imana. Iri jambo ni ijambo rigaruka rikagaragaza mu buzima ibisekuru bishobora kuba byarakoze bigakora, kandi natwe bikatugarukaho. Ariko murabyumva, aravuga ngo ni Imana igira impuhwe, Imana yihangana, Imana ituza, ariko ngo ntizareka guhanira abana, ababyeyi babo mu bana n'abuzukuru, kuva ku gisekuru cya 3 kugeza ku cya kangahe? Ku cya 4. Ariko murabyumva, jewe sogokuru, data, sogokuru, sogokuruza. No kuvuga ngo muri icyo gihe hari ibintu bashobora kuba barakoze, amahano bakoze ashobora kugaruka akakubaho iki? Akagukurikirana. Bishobora kuba ibiki? Bishobora kuba ibyago. Ibyago murabyumva, ibyago ni bya bindi by'imfu udashobora kumenya uko zije, abantu bamererwa nabi mu ngo, bakarwara indwara mbi, bakabaho mu buzima bugoye, habaho icyaha kirashobora kuva ku bisekuruza kikaza kikakugeraho. No kuvuga ngo nimba sogokuru cyangwa sogokuruza cyangwa uvukana na sogokuruza ashobora kuba yarishe, nkuko twariho tubivuga za ngeso zose muvuga, ashobora kuba yarishe, yamara kwica, iyo amaze kwica, kabone n'ubwo, ni urugero ndiho ndabaha, kabone n'ubwo we yanafungwa cyangwa agapfira muri gereza, siko bimeze? Buriya roho ye ntabwo igenda ngo ihere. Ijambo ry'Imana niko ritubwira, roho ye ntabwo igenda ngo ihere. Roho mbi yakoze nabi yamukoresheje. Buriya umuntu namwe muri mwe nimba mubona abantu bakora nabi, ntimukabite abantu babi cyane ngo murangize, ahubwo baba bakeneye gufashwa. Niyo nzira natwe twanyuramo, baba bakeneye gufashwa kugira ngo bave mu kabi. Uzi impamvu? Imana twese yaturemanye agashusho kayo, ariko icyaha gituruka kuri sekibi. Imana si itanga amagorwa n'amahano dufite hano ku isi, ni icyaha, ni sekibi aza muri twe akaduhindura. None se ni gute wavuga ngo umuntu ni mubi? Kristo Yesu akuzwe. Ni gute wavuga ngo umuntu ni mubi? Umuntu ni mwiza nk'uko Imana yamuremye, ariko abura iki?
abura kumvira Imana muri kano kanya, akayoboka sekibi, akayoboka shitani ihora ihari ikeneye abakozi, ikeneye abo ikorana nabo. Nibyo bishuko natwe tubamwo abakiri bato, nibyo bishuko tubamwo. Ibyo bishuko rero, nimba hariho amategeko ashirwaho, ni amategeko adutuma tuyoboka inzira nziza. Ariko noneho umuntu nyamuntu afite umugisha, ushobora kuba ufite nk'uko nanjye mufite twese, ariko nimba ndi mu cyaha nk'uko n'ingabire zanjye zitagaragara ndi mu cyaha, wowe zikagaragara kuko utari mu cyaha, ni nako ubuzima bwacu bugomba kuba bumeze. Na Sekibi akunda umuntu uri mu cyaha, akunda umuntu ufite aho ashobora kwinjirira agakoreramo. Muragabe kuko na bya bintu tugiye kuvuga byose biza bikurikira umuntu, ntibikurikira intungane, inyangamugayo ku Mana. Biza bikurikira umwana yananiranye iwabo, umwana udashobotse. Shitani rega niwe amuryohera. Ya roho mbi na roho mbabwira irashobora kuzaza kuko ikomeza gutembera yifuza ahantu yakwinjira, kuko nyirayo yarapfuye, sibyo? Twavuze umuntu yishe, sirwo rugero ndi wagatanga. Yarapfuye, yagiye. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo roho mbi ntabwo igenda ngo ihere. Noneho ya roho ye, kuko ibafiteho uburenganzira muri mwebwe kubw'amaraso, buriya jyewe ntabwo nakujyana mu bapfumu wowe, kuko ntacyo dupfana. Nta sano ry'amaraso ngufiteho. Umupfumu kugira ngo azakubone ashobora kunsaba imyenda yawe, urabyumva, akaba ariyo ntwara. Ariko umwana wanjye ndashobora kumutwara, sogokuru wawe ashobora kugutwara, kuko agezeyo biragaragara. Shitani nayo muzi ko yari umumarayika kera, murabizi ko yari Lusiferi. Niho ububasha bubi bw'inzoka n'imbaraga zose z'umwijima niho zituruka. Murabizi yagomeye Imana kuko yanze ko Kristo aza gupfira abantu, akava mu bumana bwe akaza kuba umuntu. Niyo mpamvu n'ubu bigaragara ko Shitani rero ikomeza kuza mu bantu. Mu Byahishuwe Intumwa umutwe wa 13 baratubwira ukuntu yiyemeje kuza kurwanya imiryango, kurwanya abantu, kuko ivuga ngo nyifiteho ubushobozi. Iraza igihe Mikayeli amaze kwijugunya aha hasi, sibyo? Yavuze ngo uwitwa Kristo nzamurwanya. Niyo mpamvu natwe nimba twiyemeje kwitwara nk'umuntu atazi cyarimwo, nk'utari uwa Kristo, Shitani arakuyora rwose. Niyo mpamvu mvuga ngo ya roho mbi iraza mu muryango, kuko igufiteho igufiteho ububasha, igufiteho isano ry'amaraso, ikaza igashakisha mu bana n'abuzukuru. Wumvise ukuntu n'Imana ihanira icyaha cy'ababyeyi mu bana n'abuzukuru, ikaza ikazashakisha. Yabona umwana yananiranye, yabona umwana udafite ubuzima, yabona umwana rwose yananiye ababyeyi, niho yinjira. Shitani nayo ishaka ibintu biryoshe, ibiryoshe naho ibikura ikabikwinjiyemo. Niho uzabona umwana muri mwe. Je kera ndabyibuka tugeze kubana n'abana, umwana yarafite ubuzima bw'urupfu mu biganza bye. Tubona ko abana mushobora gukina ugatera ibuye, ninde atateye ibuye se mu bwana, cyangwa akantu intobo akantu nkako. Ariko n'akabuye gato yagateraga umwana agahita. Uyu muhungu yitwaga Vianney yari umuturanyi wacu. Nuko yari ameze, ishaba rye ryari rimwo ububasha bubi. Urwo ni rwo rugero mbaho. Ubwo no kuvuga ngo mu bisekuru byabo hariyo umuntu yari ameze gutyo, apfa yarisha umuntu, biraza biramukurikirana, kuko nawe yari umuntu atahamaga iwabo hahoraga intambara y'abakuru be, nawe ibintu nk'ibyo, kandi ataba mu rugo, agataha ijoro, akagenda mu gitondo agataha ijoro. Uko twe batureraga siko we yarerwaga. Ariko nkubwiye ko turiho dukina umupira ukamushavuza ateye ibuye, yaramaze kwica abana batatu. Apana bimwe numvise bavuga, nabonye, niboneye neza. Ariko kuko itegeko ritahanaga umwana nk'uyo nguyo, bahitaga batwara mu nzu bakabika, nyuma abaja ku maziko bakajya ku maziko bakarangiza ibyabo, ibintu byose bikarangira. Urwango rugahagarara hagati y'imiryango, nta kundi ngo ni umwana yabikoze. Ariko urumva icyo kintu yakagombye kugirirwa n'isengesho. Niho mbabwira ko ubumenyi
rimwe rimwe bugenda budufasha kugira ngo tumenye iyo tuva. Niyo mpamvu iyi nyigisho atari iyo kubabwira gusa ubwo bumenyi, mugomba no kwisuzuma mukareba icyaha cye. Uno munsi twariho tubyanga, bimwe bimwe tuvuga ngo biratunukira, ariko hari ikintu cyakunaniye wowe, hari ikintu cyakunaniye cyanze kukuvamo, ushakisha ukuntu wakivamo kikanga. Ntabwo ari byo se? Ntabwo ari byo? Uno munsi no mu kanya tuza kuronka, tuze kwitegereza. Noneho rero kugira ngo tumenye ukuntu urwo rugendo rw'uruhererekane karande zacu zibamo, karande zifatira ku cyaha. Icyaha cyakozwe n'ababyeyi, murabyumva? Muri rwa rugero nababyeyi, icyaha cyo kwica n'ibindi, ifatira ku cyaha. Ifatira ku cyaha, icyaha cy'ubusambanyi. Hari igihe usanga hari abagize ubusambanyi bikagaruka ku bana, hari igihe usanga hari yabishe bikagaruka ku bana, hari igihe usanga hari yabagize amahano atandukanye bikagaruka ku bana, sibyo? Izo mbaraga zose shitani abashaka kugira ngo zikomeze kurandaranda, ronke abantu bazakomeza kugendana nawe urugendo. Ikindi nacyo twavuze ku cyaha, sibyo? Hari ikindi nyuramwo. Nimba ushaka kubohoka kuri karande, ubohoka ku cyaha. Icyaha gifite bwa buzima, ureba icyaha ukavuga ngo iki cyaha cyarananiye. Icyaha cy'ubusambanyi cyarananiye kukireka. Icyaha cyo kunywa inzoga nyinshi, noneho ugasanga uri umusinzi buri gihe, cyarananiye kukurekura. Abantu barakubwira bati wowe uri umuntu utareka kujya kuraguza ukabyanga, kandi na hano sinareka kubitekerezaho, kuko dujya twakira abana, abanyeshuri bangana namwe bagiye ku bapfumu, bitwaye ku bapfumu. Wowe akakubwira ngo ntabwo ari umubyeyi yantwaye. Ntimubiseke, ni mukuri. Namwe mushobora kuba mujya gushaka ubwenge kandi mutazi ikibi shitani abakorera ku bapfumu. Shitani abakorera ibintu bibi. Buriya umuntu agiye ku mupfumu agenda atwaye amashitani 12, roho mbi 12. Mwari mubizi? 12 ntabwo akwinjiramo, arayebaye biruhande rwawe. Noneho nuwagira ikintu gikomeye cy'isezerano cy'igihango ukoranye na Sekibi, bikaba birangiye, zigatangira kukwinjiramo. Niko bimeze. Ntabwo uri umupfumu, ariko iyo ugiye ku mupfumu 12. Ni ukuvuga ngo niyo mpamvu n'umupfumu kugira ngo bishoboke aguha ibintu utwara mu rugo, sibyo? Mu kanya turaza kubireba. Aguha ibintu utwara mu rugo byo kwisiga. Ni bangahe se bafite ubudasanzwe muri mwese? Ubu mutagatifu yarongi ku mumarayika ntiyasanga muzifite mu migongo. Murazifite? Sibyo? Murazifite. Kiriya ni igihango bukoranye na Sekibi. Aba yakuboshe biba byarangiye. Kigomba gukorerwa isengesho. Izo ndasago zose mufite zigomba gukorerwa isengesho ryo gucagagura iyo migozi baboheye kuri icyo gihango cy'indasago. Aragikora, amaraso yawe akayashyiramo umuti yakuye mu bintu yafungafungishije imitwe ye, ku bubasha bw'amadayimoni ari mu bwenge bwe, kugira ngo uzamere gutya, kandi wagiye usi ngo utwaye umutwe kurya, noneho uvuyeyo waboshwe, ibintu bigakomera. Niko bimeze. Niyo mpamvu kera nimba byarabaye, twe ntitugomba kubisubiramo twebwe. Kristo Yesu akuzwe. Nta n'akamaro bimaze. Umupfumu ntavura. Tugiye kubigeraho. Noneho rero twavuze ku cyaha, twakibonye. Ikindi nacyo ni iki? Ni ibyago. Kubohoka kuri karande no kubohoka kandi no kubyago. Ibyago tubona ni byinshi. Turi hano, turi nk'urubyiruko, hari bamwe ejo twariho tuganira bariho bafiyansana bagomba bashaka kuzagira imiryango yabo. Hari abandi bakiri mu ishuri bakiri bato, nibyo. Ariko uko tungana gutya kose turabona ibibi wacu mu miryango, sibyo? None si iyo ubonye bashiki bawe bakuru baja gushaka ntibabyare, harimo ibintu bibiri. Harimo uko ufite uburwayi mu mubiri wawe, sibyo? Yaba we cyangwa se umugabo. Kandi ejo mwarabyumvise, niko bimeze. Umwana avuka ku mbuto ebyiri za papa na mama, siko bimeze?
iyo bitabaye hari indwara, bitabaye ibyo hari ibindi bintu bijanye n'ubuzima bw'ukwemera ari bwo roho mbikoreramo igatuma umuntu adashobora kubyara. Bya bindi njya mwumva ngo kuzingwa cyangwa ibindi bintu bibaho, ariko nabyo Nyagasani afite ubushobozi. Yavuze ngo mu izina rye tuzirukana shitani kandi tuzabohora abantu, sibyo? Muri Matayo umutwe wa 10, muri Matayo umutwe wa 10 byose aratubwira ukuntu tuzagira ni mugende, arungika abantu, genda mubohora abantu, mubakize, mwirukana amashitani. Izo ni imbaraga yatanze muri kiliziya, kandi tugomba kubimenya. Ntitugomba guheranwa n'ubuzima tubayemwo ngo nta kidashoboka, ngo nta gishoboka, nako tugomba gukizwa n'abapfumu cyangwa izindi nzira zindi za kera z'imyumvire mibi. Ariko ushaka kubabwira rero mu byago nuko bimeze, turanabibona mu buzima bwacu. Ibyago, abantu baba mu ngo, bakuru bacu bananiwe gushaka, kandi yanakubwira akakubwira ati jewe umuhungu araza akagenda, umuhungu akaza akagenda, akazarinda agera mu myaka 40 atararonka umugabo. Ibyo rwose biranashoboka ko biba byananyuze muri ubwo buzima turavuga bwa karande n'izo mbaraga zose z'umwijima za sekibi. Birashoboka. Ibyo ni ibintu mvuga ngo mwitegereze, murashobora kubibonesha amaso, kugira ngo shitani tujye mu rugamba hamwe na kiliziya tuyitsinde. Ku bwacu ntihagire ikintu kizongera kudushikira. Hari ibyo byago, sibyo? Twavuze icyaha, tuvuze ibyago, tuvuze indwara. Kubohoka naho dushobora kubohoka mu ndwara. Indwara nazo zirashobora kuba karande rwose. Murashobora kumva iwanyu bababwira ngo abantu bose iwacu barwara umutima bagapfa, kandi bagapfa ntawe ubagaraguye, sibyo? Barwara igifu kirabafata, bakarwara kanseri bakagenda. Iwacu barwara umutwe akagwa bikarangira. Iwacu barwara igisebe baterekera ntikive ku maguru, ntikive hehe, kigahora bagiterekerera. Iwacu barwara za ndwara zose zibaho. Umugongo niwo watwishe iwacu, ni karande iwacu. Nimujya mwumva ababyivuga bakuze, ababyeyi n'abandi, uyu ni karande. No kuvuga ngo ni ikintu cyavuye kure, ariko mutazi uko kinjiye muri wowe. Natwe mu mwanya tuza tureba ibyacu, no mu ndwara tuzirebe. Ushobora kuvuga ati aba bacu ba data wacu bande, ba nyogosenge bande, natwe turabona iyi ndwara ihoraho. Iyo ndwara barashobora kuyigusengera igakira. Ibi ndiho nababwira ni ukuri, ntabwo ari ibintu byo kuvuga ngo turabibabwira ngo ntabwo bishobora gukira. Birakira. Ntabwo wahita ubibona ngo uhite uje no ku bapfumu, ahubwo uzaba ugiye kwibohesha kabiri. Urumva? Kuko ubwo bubasha buba bwavuyeyo, sibyo? Twavuze icyaha, twavuze ibyago, twavuze indwara, hariho ingeso mbi. Tugomba no kubohoka ku ngeso mbi za karande. Ingeso mbi zibaho. None se mwebwe ko muri inyangamugayo mwaje no munsi, nta bandi banyeshuri mwigana cyangwa se abaturanyi murunganwe mungana, mujya mureba ibintu bakora mukavuga ngo ibi rwose ni karande, iyi ngeso si? Ntabwo mujya muzireba, mubareba, ntimubabona? Ninde yambwira umuntu amaze kubona rwose akavuga ati iyi ni karande? Mubona bone muturanyi wanjye, umunyeshuri twigana, ingeso mbi. Ntawa mu rugero, ntimutinye. Ntawa mu rugero mu bantu umaze kubona bafite ingeso mbi, yewe. Uwo umaze kubona, yego. Vuga cyane. Iteka ryose. Ukabona umwana afite ubujura budasanzwe, no kuvuga ngo ntacyo ushira hasi, no kuvuga ngo telefone yawe yagiye kera, kandi atacyo babuzi iwabo. Icyo kintu ukakitegereza ukavuga uti iki ntabwo gishoboka. Ni ubugegera se niki? Kandi ubwe arazi ko ari mu rupfu, ari mu buzima budasanzwe bubi. Kandi icyo cyaha ukoze
kijyanye n'iyo ngeso ni ikiza kuzana ingaruka mbi muri sosiyete yawe aho uri naho utuye. Ibyo byose tujya tubibona. Izo rero ni karande, izo ni karande kandi tugomba kuzibohokaho. Ni by'ukuri nk'uko twabyumvise mu ijambo ry'Imana biraza bikadukurikirana, ariko mumenye ko abo bikurikirana cyane babyije ukuri ni abantu baba bahagaze nabi. Ntabwo roho mbi ishobora kuva mu miryango ikaza keretse ari ibindi bintu byakozwe mu buryo bw'imivumo, mu buryo bw'ibihango imiryango ikora, cyangwa se namwe mushobora gukorana na sekibi ku bapfumu, cyangwa se amashitani yo mu miryango agenda akurikirana. Ibyo byose ni ibintu bishoboka. Niyo mpamvu navugaga ngo tubirebeho gato kugira ngo twinjire mu buzima bw'inyigisho. Ikintu cya mbere nababwira ni uko sekibi iyo twemeye ngo atwereke ko nta yandi mirukiro dufite, naho abagiye kudufatira niho ubwoba bwacu butangirira. Nuja ku mupfumu, nuja hehe, abanza kugira ubwoba akavuga ngo nta yandi mirukiro mfite, akumva ko umupfumu nk'uko byavuzwe kuva kera ari we wenyine ushobora kunkiza kandi akambohora. Sibyo? Urwara umutwe ukiruka uja ku mupfumu. Urwara iki? Akantu gato Shitani yashatse kugira ngo agukange ubwoba bwageraho, kuko hari benshi bagenda bagiye no kubaza uko bizagenda ejo. Siko bimeze? Kandi nta nakamaro bimaze. Shitani atakindi ari hagushakaho ashaka kugira ngo akubohereho. No kuvuga ngo ikintu cya mbere abashaka Shitani, niyo mpamvu ari ingeso mbi kujya kuraguza cyangwa guterekera nk'uko mwabivuze, abavandimwe babivuze hariya hirya. Ikintu cya mbere abashaka, twebwe dukomoka ku Mana, abashaka kurwanya nde? Iyo Shitani gutera ibishaka iki? Nimba ukomoka ku Mana ibishaka kugera kuki? None se umubyeyi iyo azananye n'umwana we ukaza ugakubita umwana we imbere ye, urabyumva? Ubu uragaragaza iki? Ubu uragaragaza ko usuzuguye umubyeyi. Wankubitira imbere y'umubyeyi wanjye, ni gihe wese uzaba uriho urababaza umubyeyi wanjye. No kuvuga ngo Shitani ishaka kubabaza Imana, idusatira twebwe ishaka Imana. Kandi natwe nimba tunabikoze mu byumva, nimba tunabikoze no kuvuga ngo turiho dusuzuguza nde? Nimba ugiye kubapfumu urasuzuguza Imana yaguhanze. Imana ishaka ko ikurinda nk'uko mu rukundo rwayo ruhoraho. Bibiliya yose itwereka ubutabazi bw'Imana, ikatwereka umuntu ukuntu yayivuyeho akayigomera, akajya ku bapfumu, akajya hehe, akajya mu buyobe, mu masengesho y'ubuyobe, mu bigirwamana n'ibindi, ariko Imana igatabara Isirayeli. Ubu ni ubuzima natwe tubamo, kandi bwakagombye guhagarara burundu. Sibyo? Ibyo nta nakamaro, turaza kubibona. Noneho ibishaka gusatira Imana, kurwanya Imana, kurwanya umugambi w'Imana. Umugambi w'Imana ukomeye mu bantu ni ukugira ngo tuyisenge, tuyizere, tugire n'urukundo. Ibyo bintu bitatu ni ibintu Imana yadushizemo, ariko Shitani iraza ikabitoba, ikabyica. Muri ubwo buzima iyo tugiye no mu bapfumu cyangwa tugiye kugomera Imana mu bundi buzima, dushaka ubundi buzima, ibishaka kurwanya Kristo twaronsemo ibatisimu rye, kandi Kristo niwe dukomeza. Niyo natwe dusenga tuvuga ngo mu izina rya Kristo, kuko muri Mariko umutwe wa 16 aratubwira ngo, akantu ka 17 aratubwira ngo mu izina ryanjye muzirukana Shitani. Niyo twirukana Shitani tuvuga ngo mu izina rya Kristo, Shitani kayoboka ikamenya ko ryavuzwe na Kristo. Urabyumva? Ibiri hisatira Kristo uri muri twebwe, igitambo kizima gihora, ari wadutsindira, ari waduha ubuzima, duha imbaraga zo gutsinda. Kurwanya ibishaka kurwanya na kiliziya turimo, sibyo? Ariko noneho nshaka kubabwira ahantu Shitani inyura ni ahantu hagaragara, kugira ngo tubyinjiremo tubyumve. Iraturwanyije, sibyo? Irwanyije Imana, irwanyije nde? Iradushutse, tugiye mu bapfumu, tugiye mu bindi bintu byose bishoboka. Ariko ikintu ishaka gusatira ni iki? Ishaka gusatira ubuzima bwacu. Ariko ikintu inyuramwo, inyura hehe? Inyura mu cyaha, mu byumva. Ushaka kubyandika, inyura mu cyaha. Yamara kunyura mu cyaha, ishobora kunyura mu kujya kugomera Imana mu bapfumu. Ishobora kunyura
ku mivumo, imivumo turonka itandukanye ishobora kunyura ku bihango twebwe tugenda kwikoranira na sekibi. Hari abaja kwashita ku bapfumu kugira ngo bagirane ibihango byo kugira ngo uronke ubwenge, ibihango byo kugira ngo uronke amafaranga, ibihango kugira ngo uronke ibyo ushaka byose. Hari ibirozi tubamo, turashobora kujya no mu birozi tugahura na sekibi, turashobora guhura n'imizimu yo mu miryango. Imizimu yo mu miryango inyuze muri iyi karande, mwabyumvise? Sinababwiye ukuntu bigenda. Roho mbi ntabwo igenda ngo ihere, iragenda ikazaza ikagaruka ikarondera igashakisha umuntu ishobora kujyamo. Hari amadini y'ubuyobe, twavuze ngo n'ubuyobe, amadini y'ubuyobe ni ibimwebwe mwita ibintu bisanzwe, ngo nasanze umuntu afite Bibiliya, ngo niho banjanye kujya kunsengera kubera umutwe undya, kubera umugongo undya. Abantu bose basengesha Bibiliya rwose ntimukabizere ngo ni abantu bafite Roho Mutagatifu, bafite ingabire za Roho Mutagatifu. Nyizi kiliziya twigisha muramenye n'abantu, hariyo n'abantu bafite shitani. Kuriya kera tubyumva mu byahishuwe mu twa 12 baratubwira ukuntu kera yararangaje umuco ni Lusuferi buriya yari umumarayika ukurikira Imana, murabizi neza, ukurikira Imana, isegonde Dieu, niwe yararangaje urumuri. Ariko noneho amaze kumva Imana ivuga ngo ninde ntuma kuja kurokora abantu niremeye, aravuga ngo ntabwo genzongera gusenga Imana yigize umuntu ari we Kristo. Murabyumva? Kristo yiyemeje kuza kwitanga, ni Imana yaje yigira umuntu muri Kristo Yesu. Aravuga ngo sinzongera gusenga. Noneho Mikayeli arwana nayo, aravuga ngo nindungana n'Imana. N'izina rya Mikayeli nuko ryitwa, nindungana n'Imana. Noneho ayijugunya hasi. No kuvuga ngo uno munsi mu buzima bwanyu umuvandimwe wawe, muri aba bavandimwe mufite, ashobora kugutwara buhoro ari arangajwe n'izo mbaraga za Lusuferi kugira ngo azakugeze aha hantu hose ndiho ndababwira muri bitero byose. Kuja no mu bapfumu ntuzagenda utohejwe n'umuntu, naho banyura Lusuferi nahaca. Ntabwo azaza nk'umumarayika aje kugutwara ngo akora igitangaza imbere yawe. Azanyura no mu bantu, azaza afite amayeri. Niya nzoka ya kera batubwira mu ntangiriro, nubwo buzima shitani akoreramo. Niyo mpamvu mu bishuko byose tubamo tugomba kubimenya twebwe aho turi. Murumva abavandimwe? Bariya bariho baravugana, nimwumve nimumurikire, sibyo? Muraza kubaza, ndaza kubaha akanya ko kubaza, sibyo? Ndaza kubaha akanya ko kubaza. Ariko noneho ni mu bishuko tugomba kunyuramo. Lusuferi ni hanyura, shitani ni hanyura. Nizo nzira zituma ubwenge bwawe buyoba, noneho ukibaza ngo ibintu birashoboka. Ni benshi twakira hano bavandimwe, ni ubuhamya mbaha. Twakira hano bavuze ngo bagiye mu buyobe, nariho mvuga mu kubuyobe. Bavuze ngo bagiye kwa muyobya, bagiye kuri ba bantu basengesha ngo Bibiliya, bafite Bibiliya, ariko bakabasinziriza, bakabagirira ibintu bidashoboka. Hariyo n'ababona izo nzoka cyangwa se ntibanazibone, ariko bakabazanamwo ububasha bw'ubumenyi budasanzwe. Wowe ukibaza ngo waronse ingabire kandi atari ingabire y'Imana. Murabyumva? Ntimunabyirukire ingabire itazangeza mu ijuru, ntabwo ari ingabire. Murabyumva? Ingabire itazakugeza mu ijuru ntabwo ari ingabire. Ikintu cyose kidafite inema mu mirimo yose dukora, nimba hano ndiho ndakwigisha nkaba ntashobora kuzabona ijuru muri iyi nyigisho ndiho ndaguha, bimarira iki? Byamarira iki? Niyo mpamvu iyo ngabire igomba kuba ari iya Nyagasani bwite. Itabaye iyo uzabona urapfa ubusa, ugorerwa ubusa, uruhira ubusa, mwaziye ubusa, sibyo? Izo mbaraga zose ntimuzikazipfisha ubusa. Niyo mpamvu no muri ubwo buyobe tutagomba kububamwo, kuko muri ayo madini ya shitani, amadini atemera Kristo, amadini atemera akubwira ngo imbere yo kugusengera banza ukuremwo ishapure. Ishapure imugize iki? Nimba afite ububasha bwo gusenga, ishapure imugize iki? Indimwe imugize iki? Banza uyikuremwo, banza uyice, banza uyigire gute? Ubwo buzima murumva ubwo ari bwo, hanyuma ukanakomeza ukumva ko ari byiza. Ntabwo biba.
izo ni inzira shitani atunyuzamo. Ariko muri ibyo buzima mbabwiye ni ibintu bigaragara muri ruhererekane. Birashoboka ko abacu ba kera babikoze, kandi n'urubyiruko rushobora kunyura muri ubwo buzima. Mwe munacyari bato, ariko kera sinareka kubabwira ko urubyiruko shitani zabinjiragamwo zabaga zinyuze hehe? Zinyuze igihe cy'ubukwe, umuhungu n'umukobwa bagiye gushakana, noneho bakareba ukuntu, kubera nababwiye imyumvire y'ababyeyi banyu ba kera, sibyo? Mumenye ko atari yo myumvire mugomba kugenderamo mwebwe. Nubwo nabibabwira ntimubafate nk'injiji, mu gihe cyabo nta kundi bari bafite bagira. Ariko uno munsi kiliziya irahari, irarangaje mu isengesho muri Kristo, muri Roho Mutagatifu. Ubwo buzima bwose no munsi busigaye buhamburwa, imivumo igahamburwa mu buzima bwacu, ibitero byose bigasenyerwa mu buzima bwacu, ubuzima bukongera bukaba busha. Ntimugatinye imbere y'umwanzi atwugarije. Ariko nshaka kubabwira ngo amashitani yarashobora kwinjira mu miryango, mu bana, muhungu n'umukobwa bagiye gushakana, ku buryo ababyeyi bashoboraga kureba ukuntu inzu uriho urubaka urabona umuhungu yubakaga iwabo kwa se na nyina, sibyo? Mu kubaka rero hari ikintu bashiragamwo cy'ingasiri. Ingasiri murayizi, bakayishyira hasi bakayicukurira ikajyamo. Icyo gihe babaga bagize uruhererekane rw'ibisekuru byabo, bakabizana ngo n'uyu mwana bizamurinde. Murumva ubwo bwenge bari bafite? Ntabwo bari bafite umutima mubi, sibyo? Bari bafite ubwoba bubatuma bumva ko nawe nibatagukingira uzapfurupfura ubi. Ariko murabyumva, turi kumwe? Babaga bazi ko bagukingiye mu bujiji bwabo aho bagezaga. Murabyumva? Noneho bakagushiramo ingasiri kuko yabyiwe na se. Kuko twe tujya tubimenya, uretse ubumenyi tufite, hari igihe ubaza umubyeyi ukamubaza uti ni kuki washiriyeho ingasiri muri ntuza mu nzu y'umuhungu wawe? Akambwira ati data yandaze ko nzashirira abahungu banjye bose ingasiri, uko nzabubakira inzu hano mu gicumbi cye nzabashiriraho ingasiri. Ni ukuvuga ngo abacungishije nde? Isekuru. Ntiwumva? Sekuru nawe ni umuzimu. Ntibiyumviriye ko ari umuzimu uzaza guturana n'umuhungu wawe, noneho ni ukuvuga ngo nijoro ikagutera, wa muzimu ukagutera, ukakubwira ngo aha ntabwo ari iwawe. Nuko abari muri ubwo buzima bahora baterwa n'amashitani, bagahora bamerewe gutyo. Kandi birumvikana, umubyeyi we yagiraga ngo arakurinze kuko nawe yabihawe, noneho bigomba guhagarara. Niyo mpamvu tuvuga ngo turiho tubyiga kugira ngo tuzagire igihe duhagarika. Ntihagire umuntu azongera kuvugira mu gutwi kwawe ikintu kimeze gutyo cy'umugenzo, cyangwa cya kintu bavuga ngo ni imico karande. Iriya yose igomba kugira igihe irangirira imbere ya Kristo, tukayisezerera kugira ngo ingaruka mbi nk'izi tugenda tubona zashikiye abantu ntizongere kubaho, sibyo? Ababyeyi barashobora no gutinya, baratinyaga ya mizimu yaje kubabwira ngo ikeneye umwana umwe mu bana mu muryango, sibyo? Kuko yarabateraga ikabamerera nabi, ikabagirira nabi. Byarashobokaga ko ababyeyi bavugaga ngo turaguhaye nababwiye ko bwa bubasha agufiteho ku maraso ashobora kubikora bikaba, sibyo? Bikaba rwose. Noneho bagashobora no kukurongoza, kukugirira ubukwe baguhaye umuzimu. Byarashobokaga. Umuhungu n'umukobwa iwanyu muzi ko mwasengaga, abandi bakaba basenga, cyangwa si iwanyu baterekera bakabandwa, imizimu igategeka umuryango kugira ngo ibaho umwana umwe. No kuvuga ngo nk'ubu ngubu wowe uri umukobwa iwanyu, umuzimu watanze wowe, sibyo? Ababyeyi bameye gutanga wowe, bakwemera gutanga wewe, ariko ntibikakubeho mu izina rya Yesu. Ntibikakubeho. Bemeye kugutanga wowe, ubukwe uzagirana na Christian n'urugero. No kuvuga ngo Christian ava iwabo azi ko aje kugira ubukwe nawe,
noneho wowe bakakugiriraho imigirwa, imigenzo ya gipagani, bakayikugiriraho bavuga ngo utwaye urangaje uyu muzimu, bagatongera kuri wowe. Uyu muzimu niwe ujanye mu rugo rwawe, igihe cyose uzagira amabanga, imishikirano mpuzabitsina, kumwe mwabyize ejo, ukoranye na Christian uzaba uriho, azaba ari akorana na wa muzimu kugira ngo uduhe amahoro. Ariko noneho nashaka kubabwira iki? Nashaka kubabwira ko n'ubujiji babagamwo, kuko batinyaga izo roho mbi, kubera nabo bahawe urwo ruhererekane mu buzima bwabo, sibyo? Ariko noneho twumve ikintu kimwe nshaka kubabwira. Kristo Yesu akoze. Umupfumu ntabwo avura, umupfumu ntabwo ashobora gukiza cyangwa se ngo abohore. Abenshi bamwirukiraga bagiye kumusaba ibyo bibazo bafite mu rugo, iyo mizimu ibatera mu rugo nayo yinjiye muri ubwo buzima nariho mbabwira bugoye, bagashaka ngo uyu mupfumu abibakize. Reka noneho mbabwize ukuri, mwumvise guterekera no kubanda habagaho muri uruhererekane rwa karande. Muzi ko habagaho ababyeyi b'ibisekuru byacu bagiye bapfa noneho ntibashingurwe, sibyo? Murabizi niba gushingurwa, guhambwa, sibyo? Guhambwa ntibahambwe neza mu cyubahiro, sibyo? Habaho abashobora kuboneka igihe baguye ahantu bapfuye, twabagaraguye tugashobora kubahamba neza, sibyo? Habagaho n'abandi baguye ku musozi, abo rero babitaga ingwagasi, sibyo? Ingwagasi no kuvuga ngo ni imizimu yari ifite umujinya kubera ukuntu yapfuye nabi, baranazita n'inyamujinya nyine, sibyo? Noneho hakaba n'imizimu isanzwe y'ababyeyi bacu, kubera bwa bwoba batinyaga, ukavuga ngo umubyeyi wanjye njyaja mutumira rwose mu bukwe mfite bw'abana banjye, mukagenda mukajya mu nzu mugaterekera. Guterekera si ibindi, ni ugutongera amagambo, kuvuga ngo sogokuru runaka ngwino muri ubu bukwe, dore inzoga tugiye kunywa ngiyi, bagasuka hasi, ibiryo tugiye kurya ngibi, dusangire rwose udutuze neza. Ariko bihagaze kuki? Kubwoba ababyeyi bari bafite gusa. Murabyumva? Ubwoba uno munsi ntabwo dukwiye kugira n'ubwoba muri ubwo buzima. Ubwo bwoba nibwo bwatumaga bakoresha ibyo bintu bidasanzwe. Ubwo no kuvuga ngo habaye umuzimu, twavuze imizimu ingahe? Imizimu ibiri. Umeze gute n'umeze gute? W'ingwagasi n'undi umeze ute? N'undi umeze ute? Murahara ariko n'undi usanzwe ugwa neza, sibyo? Ugwa neza buriya ngo ntabwo wateraga, ugwa nabi ni uyo nguyo w'ingwagasi, niho wateraga abantu, ukaza ugatera abana bakarwara imitwe, imigongo, kumererwa gute, ibyo bikabaho. Nuko bimeze. Ariko noneho tukumva ko bwabaga ari uburyo butuma muri bwa bwoba bwabo bakomerezaho muri ya karande. Murabyumva? Noneho murabyumva, bagiye gusubira mu mico karande. Murabyumva? Imico karande no kuvuga ngo no gukomeza kuja guterekera uriya muzimu. Ni nta uterekera turagowe, abana banjye ntibazabaho, bazashira inka. Kandi se kibi yarashoboraga kuza agakora igikorwa nk'icyo kibi kugira ngo abatere ubwoba. Inka 200 zigashira rimwe, abari bafite inka nyinshi. Cyangwa se umwana agafatwa burundu kumbi ako kanya gapfa, birashoboka. Ariko byabaga ari ubwoba. Shitani akundana n'umuntu ufite iki? Shitani akundana n'umuntu ufite iki? Tugomba kwirinda ubwoba, kuko Kristo nicyo yaje kudukuramo. Yanaduhaye na Roho Mutagatifu kugira ngo dukomere. Ntabwo twebwe mu rugo rwa Roho Mutagatifu n'urugero mbaha, ntabwo twebwe twaba dutinyuka shitani dufite ubwoba. Kristo Yesu akuzwe. Izo twirukana, amasengesho dukora, iyo abatwagiraga ubwoba, natwe twazitinye, twakomeje kuja muri ya karande yacu mu bapfumu, dukomeza gusubira mu bya kera. Ariko naha tuje guhagarika, namwe mugomba guhagarika urwo rukurikirane, urwo ruhererekane rw'imigenzo n'ibitekerezo bitari byo.
sibyo, bigatuma tudashobora kugera imbere. Noneho murumva rero guterekera rero bwabaga ari uburyo bugira iki, mwarabyumvise nubwo ndiho ndabibabwira, si ibyo mugomba kujya gukora, bwabaga ari uburyo bwo kugusha neza iki ya mizimu, kugusha neza ya mizimu. Uwumve rero wajyaga ku mupfumu kugira ngo agufashe kuzakora iyo mihango ya gipagani, sibyo? Iyo mihango ya gipagani ugiye ku mupfumu, niwumva ko umupfumu agufasha kuyituza neza. Murabyumva? None se warumvise umupfumu afasha umuntu kujya kwirukana imizimu? Abamaze kubyumva cyane, ababizi neza. Hari igihe mwigeze mwumva umupfumu ajya kwirukana, azi wawe ngo agiye kukwirukanira imizimu, ahubwo akubwira ngo nyabuneka ngiye kuguha ibintu utwara mu rugo rwawe, nzanira abana bawe bose bashireho indasago. Ubwo noneho agiye kugira iki? Agiye kugira iki? Twavuze ko ari kugira iki? Kubaboha. Agiye kubaboha. Atangiriye ku ndasago zisanzwe, ashizeho umuti uzakomeza kuba nk'iki, nka antene. Muramaze kubona iriya antene ya MTN iri Kirengeri. Ubu ni ukuvuga ngo antene y'Ikirengeri ni ya MTN. Njye mfite telefone ya MTN, sibyo? Ni ukuvuga ngo abanshaka bari i Kigali bashobora kundonka nimba telefone yanjye ikinguye, sibyo? Ifunguye barambona. Ariko ninashaka ko batambona, sibyo, ndafunga telefone, sibyo? Ariko kandi ibyo ari byo byose, kubera iri antene, igihe cyose nzafungurira ntuza yanjye, telefone yanjye, bazanshakira, sibyo? Bazamfata. Umupfumu rero icyo akora mu ndasago, muri ya mita babwira ngo abakobwa nimugende mwisige muzaronka abagabo, nimugende mwisige umwarimu azaguha amanota atariyo, atarayawe. Ibyo byose kuko namaze kumenya ko n'abanyeshuri baja ku mupfumu gushakisha amanota, kugwa neza, kuzindika. Bavuga ngo no kuzindika, noneho kuzindika umwarimu igihe ari harakosora akabicaho yiruka afite za telefone, none akaguha amanota menshi. Waza kureba ugasanga ufite 18 kuri 20 kandi wagomba kuronka amanota atandatu. Bibaho. Hari abanyeshuri babikora, ariko ubwo bwose ni ubucucu, ntaho uri buragera. None shitani icyo akora muri ibyo ngibyo, mu ndasago, mu miti yo kwisiga, mu biki, nibyo bita igikagiro. Abagiye gushinga antene hehe? Iwanyu. Arashobora no kuza kugira ngo mu gishima ryango hehe, genda muhashire agati, genda mutere igiti mu rugo, sibyo? Ibyo nta bindi, ni antene ashinze. None se mwumvise ko antene ushobora gushaka umuntu ngo uzamubura? Antene niyo ituma bagukomunika. Shitani rero igihe cyose azagushakira azakubona. Murabyumva? Igihe cyose shitani azagushakira azakubona, azakuronka. Niyo mpamvu ikintu cyose mwakoranye n'umupfumu, ikintu cyose mwakoranye cy'igihango n'umupfumu, mumenye ko mwaboshwe kandi mugomba kubohoka kuri icyo gihango. Ibintu byose, hariyo n'abagenda bakaryamana n'abapfumu bakagira gute, ibyo bibaho, nta wawe bibahisha, ni amahano. Ariko nta kindi abashaka ngo muzahorane, mugumane, nicyo gikagira akora. Noneho arashobora no kukubwira ngo noneho iya mizimu yananiranye, sibyo? Ya mizimu yananiranye yo mu miryango iwanyu, ndabona ko bitagishoboka. Twayigushije neza, byaranze, twayihaye inka iranga, twayihaye ihene iranga. Ubwo niko n'abantu bagenda bata ibyabo byose. Noneho ikintu azana, aza kukubwira ngo ugomba kugira iki? Kubandwa rero wari umugirwa uza gufasha imiryango iterwa na ya mizimu y'ingwagasi. Murabizi, murabyibuka, kugira ngo bahamagare za mana zo mu gihugu zize kurwanya imana zo mu nzu iwanyu, zo mu miryango. Sinababwiye mu guterekera ko baterekerera imizimu
ya hehe y'ababyeyi yo mu miryango. Murabyumva? Noneho umupfumu ararenga akakubwira ngo uzaze ngo ufashe mu kubandwa, uzabandirwe iriya mizimu ya Ryangombe, Binego, umuhungu we n'ibindi byose, uzaze tugufashe uje. Hari dogere ebyiri, babanza kukubatiza nka kwa kundi tubatizwa hano, bakaguha umuntu uzagufasha kwinjira muri iyo migirwa, noneho ukazaba wa wundi yiyemeje kuzaba ukora uyu murimo mu miryango. Hari benshi banabibayemwo kandi bakanabiha mu rukurikirane, mu ruhererekana abana babo. Nzi umwana w'umukobwa nigeze gusanga afite iyo roho mbi ya Rusuferi, akabesha abantu ngo afite arabonekerwa na Yezu Nyirimpuhwe, sibyo? Kandi noneho amaze kugwa, wumvaga ijwi ririho ritangaza mu rubyiruko ribabwira ngo banamwe narabatumye muje muyoboka, muzakora ibi ngibi, mukora ibi ngibi, mukora ibi ngibi. Ariko naje kuhaseruka haciye igihe yaramaze kubafata, nyine yarabagize yabashize mu mwijima koko. Noneho nsanga mu isengesho bakoraga saa sita, araza akagwa, yamara kugwa bakamufata agatangira kuvugishwa n'izo roho mbi. Niyo mpamvu babwira ngo biriya mujyamwo mu madini y'ubuyobe, akenshi babashiramo izo roho mbi zivugisha zo kudedemba. Biragatsindwa kuvugishwa na Sekibi, ni akaga ka mbere kabaho. Uwashaka yabireka, nta nicyo bimara. Noneho nza gusanga, ndebye gutya nsanga ni umuntu ufite ikibazo. Roho Mutagatifu yagutuma, hanyuma ukagwa nk'umuntu urwaye, hanyuma ukaza kubyuka ukabaza ngo ibyo yakuvugishije yakudedembesheje ntabyo uzi, ushaka kubibaza abandi babyumvise. Ntabwo ari byo. Ndavuga ngo wowe urarwaye, muhaye randevu. Naje gusanga mu magambo make, iwabo baraterekeraga bakabandwa, noneho bagaterekera inzoka, sibyo? Yari afite isato kwa nyirakuru, niho yagiye kuba isato yaterekerera. Noneho kandi umwana w'umukobwa akiri muto nk'ano, noneho buri gihe ikajya ikamukinisha ayijyaniye ibiryo buri gihe. Noneho iyo nterekerwa yaje kugumana nawe, byiza kuba buri gihe agaterwa n'inzoka. Inzoka zamubujije kuvugana n'umuntu yitwa umuhungu, avuganye n'umusore zamuzagaho nijoro, zikamukubita, zikamugirira ibiki, ibintu byose bishoboka. Niko bimeze. Izo ni ingaruka bavandimwe, ndababyiza ukuri. Ni ingaruka ni nyinshi. Icyo ni kimwe mu ngaruka nyinshi mushobora kuzabona mugiye muri ibyo bintu. Urumva? Noneho aza gusengerwa, turamusengera, atandukana n'ubwo bubasha bwa nyirakuru bwo guterekera no kubandwa bw'iyo nzoka, kuko yahoraga nazibona. Yarashoboraga kuba ari no kukaza hakora, nkazamusanga mpamagaye ati ndarwaye, ndapfuye, inzoka zanteye. Naza nkinjiye nko kuri ya muryango, akambwira ngo nta nzoka ubona. Urumva yarazibonaga zuzuye. Yazamutse ku meza, yitunye ku meza. Noneho naza kumusanga. Ubwo rero nyuma maze kumubwira ko afite ikibazo, niho yaje kumbwira ukuri. Aranampamagara ambwira ngo natewe, nje kumureba nsanga ari hejuru ku meza afite icyo kibazo. Arambwira ati mpora nterwa gutya. Arambwira nti urabyumva, ntimugahishe. Urumva rero, uyo yabwiraga abandi bavandimwe ko abonekerwa kandi afite ibitero. Urabyumva? Niyo mpamvu mudakwiye kujya mukurikira ibyo by'ubuyobe ibyo ari byo byose, kuko biba byinyegejemo ibindi bintu biri inyuma by'ibitero n'ibindi. Nta muntu aturwamo n'Imana ngo aturwemo nande na Sekibi, ntibibaho. Nta muntu uturwamo Imana na Sekibi, ntibibaho. Ikimenyetso gito muzabona cya Sekibi kiri mu muntu, muzamenye ko Sekibi afite ikintu arimo arakora cyo kubayobya kugira ngo azagere ku kindi kibi. Urabyumva? Ariko kiri harabanza kubacisha muri ubwo buzima bwa ntuzi. Noneho rero byumvikana ko umupfumu, nicyo nashatse kubabwira kandi gikomeye, umupfumu aragufasha kuza
gutuza ya mizimu, ariko nta gihe na kimwe azagufasha kuyirukana, sibyo? Niyo mpamvu rero no kujyayo bitagikenewe, atabuzima bifite. Nicyo ndiho ndabahamagarira n'uno munsi. Ntabwo ninjiye cyane muri ubwo buzima bwo kubantu no guterekera, ariko no kubimenya ibihango byose mukoranye na Sekibi ni urwinjiriro rw'imiryango. Shitani ashobora kwinjiramo mu bikomere byawe, ashobora kwinjira mu byo wikoreye wenyine. Twabonye abantu benshi bitanga muri ubwo buzima. Ababyeyi sinareka kubibabwira, umuriho murakura. Ushobora kureba umuntu ufite amafaranga, sibyo? Muri kano kanya uri urakuru uri umusore, ukabona umusore yitanze, yarangije amashuri yakaja mu murimo, we wamureba ukavuga ngo amafaranga ye ngomba kuyageraho, ukaja gusaba ubufasha ku mupfumu, sibyo? Biba abenshi nuko basigaye bazamuka bumva ko bafite ishema y'amafaranga, sibyo? Nabonye abantu benshi, imiryango myinshi nagiye mpura nayo, ndababyiza ukuri, ni ababyeyi badukuriye, ariko bagiye no mu Bushinwa. Bavandimwe, nzi umuryango nafashije wagiye mu Bushinwa gushaka ubutunzi, imiti bakaza bagaterekera. Abagenda gutanga abana babo, umwana yari afite ubwenge ukabona afite ubuzima bwabaye bw'igicucu nyine. Murabyumva? Bibaho. Narabanye n'umubyeyi yari afite abana babiri bari baciye ubwenge kandi b'impanga. Izo mpanga rero zikaba zarabaga uwa mbere kuva muri primaire kugenda kuzamuka. Noneho bageze aho binjira muri university, noneho baba hasigaye ikibazo cya nyuma, barananirwa, ntibagiye gukora ibibazo, babaye nk'abasazi, nk'abafite ibisazi mu mutwe. Barayoberwa, batakiva mu nzu, bamerewe nabi bikomeye. Noneho nyina twarasenganaga mu bakarismatike. Noneho tuza gusanga bambwira ngo witwa naka afite ikibazo, kwa kundi tumenye ibintu bigoranye mu ngo z'abantu, ntuma abantu ngo bazaje gusengayo, bamugire ishapureyo, badiserne, hanyuma ntacyo bambwiye. Noneho subiyeyo tugira isengesho, Nyagasani aramfasha kumenya ko ni ijambo naronse ko abana kugira ngo bazakire bizaturuka ku babyeyi. Noneho mbibwira uyu mubyeyi, namubwira nti ndumva ikintu Nyagasani arambwira, ni iki kinyegeje mu buzima bwanyu, ni iki kitagaragara, ko agakiza kabo kagomba kuzanyura kuri mwebwe, ni iki? Arabimpisha. Kumbe iwabo mu kigo baraterekereye, bafite inzu bashizeho akazu. Ubundi rero mu guterekera biriya nubwo tutabivuzeho cyane, ahantu hose muzabona muzamutse mugiye mu ntara mukareba ababyeyi banyu, bisekuru byanyu n'abandi, ahantu muzasanga bafite utuzu two guterekera, mumenye ko bageze mu rwego rwo kubandwa. Murabyumva? Bwo kubandwa. Ibyo baterekerera imizimu yo hanze bayiterekerera hanze. Mu nzu baterekerera ya mizimu yo mu nzu y'imiryango yacu ituza igira gute. Hanze ni ya yindi y'ingwagasi na ya yindi iza kurwanya ingwagasi zacu. Ibyo rero bakabiha inka, bakabiha ihene, bakabiha inkoko, bakagira gute ibintu byose. Buriya buzu rero ni ubuzu bugaragaza ko wiyemeje kubana na Sekibi neza, uri kumwe nayo kandi ari izakurwanira. Urabyumva neza? None se wajya kuza mu muzimu uza kurwanya undi ukakurwaniramo, uzagira ubuzima ryari? Ibyo murabyumva ariko? Noneho uyo mugore nsanga baraterekereye, ariko ntabyo yatubwiye. Bakomeza kujya bahavugira ishapure, ariko genda avuga ngo Roho Mutagatifu ntabesha. Komeza kwihangana, ndarindira. Gushika umunsi ampamagaye arambwira, hari kwa mbere, arambwira ati ndagukeneye. Aza kumbwira ati buriya koko turaterekeye. Ati umugabo wanjye yagiye mu Burusiya, avayo agiye mu Bushinwa, azanye ibintu amashitani yaho arayazana kugira ngo aze kumuha ubuzima. Ni bya bindi yashakaga iki? Yashakaga ngo akomeze kuba mu budepite, yari umudepite, akaba afite n'izindi poste zikomeye zo hejuru, sibyo, mu gihugu.
akifuza ko ibyo bintu bimubaho, noneho bikomeza kubaho. Ariko noneho biza kuba uburyo yibesha atabizi, yifuza ko bikomeza kubaho. Ariko icyaje kubaho ni uko muri icyo gihe, igihe umugore yemeye kumena iryo banga, bari baramukuyemo. Urabyumva shitani ukuntu ari mubi? Shitani ni mubi cyane. Yakwemeje kuja hanze kuzana ibintu, noneho anagukuje no mu kazi, agutetereze, akubabaze, akwereke ko nta bushuti agomba kugirana nawe. Nuko byagenze, yari yamaze no kuva mu kazi, yarateterejwe, ubukene bwamusubiyeho. Umugore rero noneho aza kumena ibanga. Abivuze rero niho twagize isengesho, abana barakira kandi bagirira n'ubukwe rimwe. Abana bagiriye ubukwe rimwe, barangije amashuri, biga university, barabishobora. Ubukwe bwabo bwabereye umunsi umwe, izo mpanga ebyiri. Rero nshaka kubabwira, hariho ingero nyinshi, ariko nshaka kubabwira ko nta kintu na kimwe dushobora gukura muri ubwo buzima. Ariko none mu bintu tumaze kubona kenshi, tujya tubona hari ibyo byo kujya kwitanga ku mupfumu, kugira igihango nawe. Hari ibyo by'uko dushobora kuba twaratanzwe n'ibisekuru byacu, sibyo? Hari ibyo byo kuvuga ngo turafite abantu badutwaye ku bapfumu bakaduteza ibirozi, sibyo? Ibyo byose bavandimwe, kiliziya, muri kiliziya ububasha Nyagasani yashizemo biradufasha tugakira, tukabohoka. Umusaraba mubona, umusaraba wa Kristo, abavandimwe barawukoresha ugacagagura imigozi yose waboheshejwe kuri sekibi, yose igahagarara, yose igahagarara. Birashoboka. Ndiho ndabibabwira mu ruhame, ntimugasubire kwibaza ngo ni ibintu bidashoboka bitabaho. Bibaho. Shitani nta bubasha ifite imbere ya Nyagasani. Kandi yaba n'igihango wakoze, ikintu gikenewe cyane ni ukugira iki? Ni ukwemera kuyisenyera. Muri mwebwe hashobora kuba harimo abanyeshuri bafite amabanga bagiranye na sekibi, ariko ndakurahiye, urarenga urayagumamwo, ntacyo azakumarira. Shitani akomeza kugutera, ni benshi akomeza gutera, aho anyura hose muzagumana. Niyo mpamvu yasenyeye, niho ducagagura imigozi yari kuboshe yose ikakuvaho. Za antene twavuze ziciye ku bintu byose baguhaye, imiti yo gusigwa, indasago, byose birashoboka. Nyagasani akagusubiza ubuzima ku mubiri wawe cya gihe washizweho. Nibi byose mwumva ngo hari umuntu yagutanze, no kuvuga ngo nyogosenge cyangwa se undi muntu yakubwiye ngo ntabwo uzarongorwa utambajije, no kuvuga ngo yakugiriye ku bapfumu. Ibyo byose ntacyo bivuze imbere ya Nyagasani. Upfa kwemera kandi ukamenya iryo banga, ukagaragaza uko ibintu byawe bimeze, Nyagasani aragukiza. Murabyemera? Nyagasani aragukiza. Ejo tuzagira isengesho ryo kubohoka. Isengesho ryo kubohoka ryacu ni isengesho rigusaba uno munsi kwinjira muri ubwo buzima. Ahantu hose ufite ibibazo, shitani dufite zidutera, hari izidutera nijoro. Murabyumva? Hari izidutera nijoro, bita abagabo b'ijoro n'abagore b'ijoro. Hari abasambanywa n'amashitani. Hari amashitani akuzaho akaba afite ishusho ry'umuntu uzi, ry'umuvandimwe mwigana. Murabyumva? Ntukavuge ngo ni ibintu bisanzwe. Muri ibyo bitotsi byawe, muri ubwo buzima urimo bw'ijoro, ntabwo ukwiye kubona ko ibyo bintu ari ibintu bisanzwe. Ni roho mbi yaje yigira nk'umuntu muzi kugira ngo igutume ubwenge bwawe ubifata nk'ibintu bisanzwe. Ntubone ko ari roho mbi yakujeho. Ibyo byose muzamenye ko ari ikibazo. Ibyo byose muzabikuremwo, mumenye ko ari ikibazo. Igihe uzaba uri huriga uno munsi, mu kanya turaza kureba akanya ko kuja kwinjira muri ubwo buzima, turebe ibyacu byose. Ibitero bishobora kuba muri ubwo buzima bw'abagabo b'ijoro. Ibitero by'ibikoko bikwirukansa nijoro. Urabyumva? Ibitero by'ibikoko bikwirukansa nijoro. Inka zikwirukansa, ubona imyobo ujamwo, kuja gusangira n'imizimu nijoro. Hari abaterwa gutyo, kuja gusangira n'imizimu nijoro mu cimetière, mu marimbi, kuja gusangira na roho mbi mu marimbi.
bya bintu mubona bidafite forme mujyana mu marimbi. Hari abenshi bageze muri urwo rwego. Ni ukuvuga ngo hari abaterwa ku manywa, sibyo? Ku manywa bagaterwa rwose ku mubiri, ikintu ubona kikujaho kikwinjiramo. Hari abaterwa bafite ubushuhe mu mutwe, hari abaterwa bakonje umubiri wose, gushuha umubiri wose. Ibyo byose ni ibitero tubamo. Ibyo byose ntabwo tugomba kubifata nk'ibintu bisanzwe. Nimba hari n'akantu wakoranye nabyo bikaza, ako kantu ugomba kukagaragaza Nyagasani akagutsindira. Turafashwa muri uru rugendo, sibyo? Mu rugendo rwo gutegwa amatwi. Umuntu aguteze amatwi, mwiyugururira umubwira ibintu byose ubona bidasanzwe. Nicyo gikorwa baza kugufashamo, bakwereka inzira, la voie de sortie, inzira yo gutsinda. Uje mu rugendo rwo gukizwa, Nyagasani agukize, kandi birashoboka. Ibitero birashobora kunyura ku buzima wabayemwo bw'imivumo, imivumo wabayemwo. Hari imivumo ituruka ku byo wabyiwe by'amagambo. Nimba warashabuje n'umubyeyi arashobora no kubivuga, kandi afite uburenganzira bw'amaraso, sibyo? Twabivuze, afite uburenganzira bw'amaraso kuko wamubabaje, wamugiriye nabi, arashobora kuvuga ati tu rwose, nubwo nabo bataba bazi ibyo barakora. Ubundi umuvumo uwujamwo, uravuga ugatangaza ijambo, shitani wowe uvumye naka, sibyo? Uvumye naka, shitani ikikora iranezerwa kuko ni sekibi. Izina ryayo si uko bivuga, ni sekibi. Ikintu inezerwa gukora ni ukuza gusinya. Iraza igafata ikaramu igasinya ati si wowe ubivuze wa mubyeyi we, reka namwe muja muvumana. Ntabwo ari byo? Igasinya ikavuga ati hagati yawe nawe mwavuze ngo arakagira gute? Agasinya. Shitani rero ntabwo ibeshwe. Mujye mubesha Imana yihorera, shitani ntabwo yihorera. Izabibaryoza, izabikurikiza, kuko yasinye ibyo mwivugiye. Muzirinde umuvumo uwo ari wo wose. Yezu ageze i Samariya bamwangiye kwambuka ngo aje Yerusalemu, yari kumwe na Yakobo na Yohani. Yakobo na Yohani bamubwira ngo babangiye kwambuka, kuko hariho urwango rw'Abayahudi n'Abasamariya, bivuye ku buzima bwa kera bwa karande. Murabyumva, urwango rwa karande rwari ruhari, rw'uko Abanyasamariya bazanywemo abagabo bo muri Iraki bitwa Asiriya, baraza babana nabo, bababyaraho abana. Abo nibo biswe Abasamariya. Noneho abo muri Yuda, noneho umuryango umwe wari uhari, bo bari batwawe muri Asiriya, ariko barigumya, abagabo babo banga kurongora abanyamahanga. Ariko noneho umwami yaje kubagarura kugira ngo bubake. Noneho barongera bagira rwa rwango rudasanzwe, nk'izi nzangano ziba iwacu, zabaye iwacu mu bihugu byacu muri aka karere. Noneho bituma bigumaho, ku buryo Yakobo na Yohani babwiye Yezu ngo tubahamagara ijuru rimanura umuriro. Yezu aravuga ngo ntabwo nazanywe no kuvuma. Murabyumva? Ntabwo nazanywe no kuvuma, naje gutanga umugisha. Nicyo natwe twahamagariwe, twebwe aba Kristo. No kuvuga ngo bishobora guca no umuvumo ukaza ukagufata. Ugasanga ufite ikintu cy'igihuzu kikuriho wambaye. Birashoboka. Ariko iyo mivumo yose Nyagasani ashobora kuyikiza. Arasenya, agahamburura iyo muvumo, nka kwa kundi uhamburura umugozi, ifundo rifunditse. Ku bubasha bwa Nyagasani arahamburura iyo mfundo ikuriho, igihuzu kikagwa, cyari kibambitse ku buzima bwawe, kikavaho ugasubira mu buzima. Amahirwe yose witwa ngo utagifite akongera akagaruka. Hari benshi babigirirwa, birumvikana, akabura n'ubwenge. Hari abantu Nyagasani ajya abohora, tujya tubabona. Abanyeshuri bagize ibibazo, ubwenge bwatakaye mu kanya gato, akabura uko byagenze, ariko Nyagasani akongera akabugarura. Umwana akongera akiga, akagira ubuzima. Bya bintu wari urimo byo kujya gupfitira, gushakisha hehe mu bapfumu, ukabanza ukabivamo. Ubwo buzima burashobora kunyura aho ngaho, bukanyura no ku mihango ya gipagani. Iyo mihango ya gipagani rero ni twebwe tugomba kurangaza ubukristo bwacu. Kristo Yezu akuzwe. Bavandimwe,
uriya mwana w'akadogonyi harya ufite imyaka ingana? Imyaka ingana wowe? Uyu muto 15 naguhahururagaho 13. uriya muto uramubona uriye kunangana, ashobora guhagurutsa umuryango. Kristo Yesu akuzwe, kubera ijambo ry'ubukristo afite, bigatuma abavandimwe be badasubira mu mihango ya gipagani. Murabyumva neza? Ni mwebwe mugomba kurangaza urumuri rwa Kristo, bitabaye ibyo ni nko guhona. Murabyumva? Ejo naho mbabwira ngo mwebwe muri ingemwe zirira igihe, zigaburirirwa igihe. Ingemwe bazishira mu gihoho bakayiha ibintu byose bikeneye. Niyo mpamvu mujya mubona ko hariho ingemwe zimwe bashiramo imbuto rimwe, ariko imwe igakwama igapfa indi igakura, sibyo? Ni nk'uko natwe ubuzima bwacu bumeze. Muri mwebwe nimba hari mwana bumvise bakagombye kujya gutanga ubuzima, ni muri uyu mwanya muba mwaronse yo kugira ngo mugire ubumenyi, kandi mushobore kumenya icyo mwahindura mu buzima bwanyu, mu bitekerezo n'urumuri mugomba kurangaza mu bandi bavandimwe. Aka kanya iyo ugapfishije ubusa, Roho Mutagatifu twaronse ntabwo aza kugira ngo agaburire aho turi hose. Muzi ko twese dufite abo duhetse. Uriya muto mubona ari muto, tureke jewe mukuru, mfite abantu bari mu mugongo wanjye, bambonye inkozi kibi bose baragwa hasi, sibyo? Uriya muto nawe buriya afite abamurangaje inyuma, abamurangaje imbere, bamureba, babona ibyo akoze bakagira. Ni ukuvuga ngo aho duhera hose turonka ubumenyi, ntitukabupfisha ubusa nka yangemo. Ni ukuvuga ngo igihe cyo kurya turye kandi duhekenye. Hariya barya ntibahekenye, ntibariho? Abarya ntibahekenye ni babandi baronka ijambo hanyuma bakisinzirira, ukagira ngo nabandi bazarishira mu buhamya. Ubuhamya tugomba kuba abahamya ku buzima bwacu no mu buhanuzi bw'ijambo ry'Imana dufite. Ejo padiri yari bitubwira ko ijambo ry'Imana ari ryo riduha kuyoboka. N'imbere ya Sekibi mu butayu, Yezu yakoresheje ijambo ry'Imana abwira Sekibi ati rwose handitswe ngo ibyo bintu ntukomeze kubikomeza. Sekibi asanzwe uzi ijambo ry'Imana aragutinya. Niyo mpamvu mu nzu zacu ya mihango ya gipagani baho, bya bintu dukora rwihishwa, tugomba twebwe kubicikamo. Kristo Yesu akuzwe. Uriya ndiho ndavuga ashobora gutuma imiryango isubira kugira ubuzima kubera urukundo, kubera inzangano. Muzi ko muri bya byago nariho mbabwira bibaho mu imiryango ishobora kugira inzangano, ariko umwana angana kuriya akajya avuga ijambo gusa rimwe rito, abantu bose bakuru bagahungura amatwi, kubera Roho Mutagatifu yashatse gukoreramo, kubera washoboye kwifuza kuba inyangamugayo muri Kristo. Imihango ya gipagani igacika iwacu, ubuzima bukongera bukaba busha, ukavugishwa amagambo meza, ukiyima kuvuga ikibi. Bavandimwe, nshaka kubabwira ko ubuzima bwacu tutabushizemo imfunguruzo zidasubirwaho. Ejo bundi mwariho mwiga ukuri dusanga mu bukristo bwacu tugomba kugendera, kugira ngo ntidutsindwe n'imigenzo y'iyi si y'uno munsi turimo. Hakenewe ukuri. Ni mube mukuri. Kristo Yesu akuzwe. Urufunguzo rwa mbere ni mube mukuri. Bayimfunguruzo ebyiri zo kubaho zibahe zibahe. Urufunguzo rwa mbere no kuba mukuri, ukirinda ibinyoma. N'urufunguruzo rwa mbere rwugururira Roho Mutagatifu mu buzima bwawe. Nuba mukuri, ukirinda ikinyoma ku kanwa kawe, ukumva abantu bavuga ibinyoma ukabihakanira, ntuhekeshwe ijambo ry'ikinyoma ngo nawe rice mu kanwa kawe riciye mu gutwi kwawe.
uzaba ufite ubuzima bushobora kwinjirwamo Roho Mutagatifu. Roho Mutagatifu tuvuga ntabwo apfa kuza mu muntu, yego twaramunonse mu batisimu, ariko ibatisimu yacu ni kashe ya Roho Mutagatifu yadushizeho. Ingabire zirahari, ariko iyo tugiye mu cyaha zirazimira, ntabwo zituvaho ariko zirazimira, ariko ntizigaragara muri twe, zizagaragara icyaha kituvuyeho. Ukuri niwakubamwo Roho Mutagatifu azakwinjiramo. Murabyumva? Hanyuma nimba uri mu buzima turimo hano ku isi ntabwo mwumva ko ejo batweretse isi ukuntu imeze. Hari amategeko akomeza kuza, hari ubuzima bukomeza kuza bubi, hari ibyago turonka bigatuma tujya kwifashisha ibyo ku isi. Umwana muto yifuza ubutunzi atararenga amashuri, ataragera no gukora, wifuza telefone ukiri muto utaragera no kuyitunga. Ibintu byose bikaba ibintu by'urusobe, nta kintu na kimwe kigihagaze neza. Ariko nshaka kukubwira kugira ngo uzatsinde iyi si, Roho Mutagatifu wemeye kwinjiza mu kuri kwawe no kwirinda ikinyoma, hari urufunguzo rwa kabiri kugira ngo agukoreshe kandi ahame muri wowe. Ni ukwirinda kubaho mu rukundo rwawe. Urumva? Kubaho mu rukundo, kubaho mu kwemera kwawe, ibyo byose bikarangwa no kutaba mu bwiyorobetse, mu kutishushanya. Niba watangira ungana gutya wishushanya, usa nk'umuntu yiyorobeka, umuntu avuga ibintu atarimwo, umuntu uri mu buzima bw'ubwiyorobetse, nta tuzavamwo ungana gutya. Nimba ushaka kuzagira ikintu ukoze abantu bakavuga ngo naka yabaye umuntu muzima w'inyangamugayo, bizaca kuri ubwo bunyangamugayo bwawe bwo kutabaho mu buzima bw'intuzi bwo kwiyorobeka. Uzirinde kwiyorobeka, ubuzima bwawe buzaba bwiza, kandi muzatsinda iyo migenzo yose iri mu buzima bwanyu, muzatsinda izo karande ziri mu buzima bwanyu, uzaronka ubuzima. Yezu yahagaze imbere. Hari abantu benshi bajya bareba Yezu bakibaza ngo nuko gusa yari Imana. Yari afite Roho Mutagatifu nk'uko natwe twamuronse, sibyo? Mwibatisimu twaronse, nk'iriya Yohani yamuhaye, nk'iyo natwe twaronse muri Kiliziya. Ariko yahagaze imbere y'abasaza bize ijambo ry'Imana, avuga ijambo kandi agaragaza ububasha muri iryo jambo. Abantu bose baratangara. Natwe Roho Mutagatifu azatubamwo dushoboye kuyoboka, sibyo? Kandi Padiri ejo yari haradufasha ikintu gikomeye. Bavandimwe, mwebwe nimba mushaka gukomera kuba abantu bazima, sibyo, mugahaguruka hano mufite urumuri rukomeye, uko mwiga amashuri n'iri jambo ry'Imana murishire ku muzirikanye. Simbabeje. None se murayoboye uko muri iki igihe cya kera twebwe natwe ntabwo twari tugishobora kuvuga ijambo ry'Imana, sibyo? Je ndibuka haraciye imyaka, hari mu 90 na kangahe, 80 hari abatari bwavuke, ndabigira hari abatari bwavuke, hari mu 83 ndibuka ko hari umuntu yajyaga aganira ibintu bikomeye by'ijambo ry'Imana. 86 yari muri Les Témoins de Jéhovah, sibyo? Yari umugenzi wanjye, dufashanya mu mirimo imwe, ariko nkamutangarira Kristo kuza nkamutangarira. Urumva ko n'umuntu yashoboraga no kuntwara akankura muri Kiliziya, kuko yaravugaga ijambo ry'Imana ririmo hano muri Bibiliya, karishaka gasanga sinigeze mbyumva n'umunsi warimo. Urabyumva? Nkamutangarira nkumva n'igitangaza rwose, akambira ibintu nabyumva, nkazava aho ngaho twavuye kubonana nawe, twari mu mirimo, kazataha nta kindi ngiye gukora, yicara mu cyumba, kandi ubwo nahita nkamubwira ngo, kandi ubwo nihagazeho nkavuga ngo ndabizi, ariko harya ngo ni hehe, akambwira. Nagera mu rugo nkaza gusoma, nasoma ngasanga
ni histoire iteye ubwoba ya Suzana, ya Daniyeli akiza Suzana, urupfu yaragiye kuronka imbere y'abasaza babiri. N'urugero mbaho nk'ibyo nkaba narigeze mbyumva we. Ubwo ni ukuvuga ngo n'igitambo cya misa uko cyabayeho, kuko ijambo ry'Imana rinyura mu gitambo cya misa buri gihe muri homeri padiri akigisha. Ubwo hari n'igihe dusamara rwose umwaka ukazarinda urangira ata jambo twibuka, sibyo? Noneho ibyo byaranyuzeho ariko ntabwo nigeze mbyibuka. Ni urugero mvuga. Nagenda nkabireba ngasanga ni histoire ikomeye y'ubuzima, nkumvira mpetse mu mutima, inkuyeho ikintu cyari gikomeye mu buzima bwanjye. Ariko nkavuga ngo ni gute nabaho ufite umunezero nkawe? Ndababyiza ukuri bavandimwe, nimba ushaka kuzakura ufite uburanga bw'Imana muri wowe, yoboka ijambo ry'Imana, risome